Subscribe, shishikariza abandi nabo kuyikora bakora aho h'umutuku kugira ngo batazajya bacikwa n'ibiganiro byacu. Njye ndi Kerados Iradukunda, nk'uko nabibabwiye, uru ni Urugenzi TV. Uyu munsi turavuga kuri Prudence, condoms, gapote cyangwa udukingirizo, udukoresho twifashishwa mu busambanyi twakoreshejwe kera cyane, gusa abategetsi ba kera baratwihase maze si ukutuvugurura, abantu bivayo kugeza uko dusa ubu ngubu. Ubu nyine muri iki gihe. Cyangwa se agakingirizo ni kamwe mu dukoresho utatinyuka kujya muri botike ngo ugasabe abantu bose bakumva. Bamwe batwita mituweli, abandi bakatwita bombo, abandi bakatwita ubuzima. Gusa buriya ni tumwe mu dukoresho turambye ku isi kuko tumaze imyaka irenga 5000. Amateka y'ukuntu badukoreshaga nabwo ntabwo ari nk'ay'iki gihe. Umwe mu myuga irambye ku isi ni uburaya. Indaya z'icyo gihe zahuraga n'abagabo bakomeye cyane, babaga bagizwe n'abategetsi bakomeye, abami ndetse n'ibikomangoma. Mu bazwi cyane bakoresheje agakingirizo bwa mbere, umwami Minos, umwami wa Kunos, umwana w'Imana za Zeus na Europa, yayoboye ubu bwami nyine bwa Kunos. Mu bwami bw'Ubugereki yarakihase cyane, ntabwo yagakoreshaga kugira ngo yirinde indwara zanduriraga mu mibonano mpuzabitsina, ahubwo yari afite umuvumo kuko uwo yaryamanaga nawe yapfaga kubera ko mu masohora ye harimo ubumara bw'inzoka na scorpion. Byabaye ngombwa ko umugore we Pasiphae azajya akoresha agahu k'ihene akagapfukisha ku myanya ndangagitsina kugira ngo abuze amasoro y'umwami kumwinjiramo. Mu mwaka umwe udukingirizo dukoreshwa tugera kuri miliyari 12, umwaka umwe wonyine. Mu myaka 3000 ishize, Abanyamisiri nabo batangiye kuzajya bakoresha ibikomoka ku ntama mu kwirinda indwara za bilizaria yanduriraga mu mibonano mpuzabitsina. Mu bihe by'ikuzo bya Roma, sifilisi yari indwara yarimburaga benshi kubera ko bagendaga bigarurira ibice byinshi, bafata ku ngufu abagore n'abakobwa ndetse n'indi migenzi ya kinyaroma bakoraga. Ibi byatumaga bakoresha nyine udukingirizo, ariko tutari nk'utw'ubu. Mu bihe bya vuba, udukingirizo ni intwaro ya mwamba mu kwirinda zimwe mu ndwara zandurira mu myanya ndangagitsina nka sida, mburugu, sifilisi, hepatite C ndetse n'izindi. Nk'uko nabibabwiye, udukingirizo ubu dukoreshwa mu isi ni miliyari 12 mu mwaka wose. Niba utarakora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byacu, aka niko kanya ndakwibutsa kongera gukora muri iryo bara ry'umutuku ryanditse subscribe, maze ujye ubana natwe muri byose. Ku yindi ngingo tuzabigarukaho, ku yindi ngingo kandi turizera ko muzaba mwamaze kumenya byinshi. Komeza ubane natwe umunsi ku munsi. Njye nari Kerados, ndagushimiye.